Ah, Kibuza amakuru makuru. Ntacyo nshinjwe iteka. Wabagaye ko wabuze musaza engineer Kibuza. Kibuganiza. Ni nge muntu uri muri city ya Kigali. Eh, tangira noneho wigaragariza abadukurikiye umusaza n'umusaza. Kibondo, muziranenge uri mwiza urakwiye, urakeye marayika kundwa. Ye, umusaza engineer Kibuza. Muri studio za Isango Star TV hamwe na Gutaman Guta stay umusaza muri no minsi ko tutakubona ibikorwa bimeze bite ndahara ariko nasohoye indirimbo nshya cyitwa iyobera somba mpari mu minsi ishize nakoze bita mu karago mu byimba yego nazanye iyobera none hari nende ndimo ndakora ibintu byateye muri iminsi bya byateye ngo urabona abantu barajya ku murenge bakabisinyura bari ku idarapo nyuma y'umwaka umwe biragasubira kujya kubisinyura nk'umusaza so warabibonye nk'inararibonye ukabona ko bitari kugenda neza imba narayibonye kuko giye ntuye hafi n'umurenge ndeba kuwa kane abantu baza gusinya n'abaza gusinyura ndareba nkasanga baje gusinyura n'uwo benshi kurusha baje gusinya kandi ku maradiyo ndabyumva ngo hanaha ngo umugore n'umugabo ngo byagenze gutya ngo byagenze gutyo so bikame inspiration kuko niki kintu Imana yampereye impano no kugira mbwira abantu bayo uko mbibona ariko ushobora kuba utazi nyine kiba kiri imbere kuko nturagera kuri urwo rwego ubundi ko bakwita umusaza igisubizo cyo umusaza koko igisubizo cyoroshye cyane ubigisha umubano ntarogo agira ni padiri padiri sagira urugo so ubigisha umubano so nange rero nafumba nagiye muri uwo mujyo none nk'umusaza ubundi rero mpa ntaguru umusaza ndabona uri umusore uri ingaragu n'izuba ryo muri Afrika ryabikoze gutya ariko mu mutwe ndashaje reka twigane ku muziki nyarwanda uburi kubona ishusho y'umuziki nyarwanda muri iyi minsi cyane cyane muri bihe bya corona umuziki uri kuwubona ute abahanzi mubayeho mute umuhanzi utunzwe n'umuziki gusa ntabwo ameze neza muri iki gihe niyo mpamvu byakabaye byiza ku muhanzi ku munyamuziki cyangwa umuntu ukora guhanga umuntu ukora ibintu bijyanye n'ubuhanzi kuba yagashatse ikindi kintu akora ku ruhande kuruta uko yakora icyo kintu nka business kuyo ugikoze nka business gutunga icya mbere ntabwo gikorana urukundo ugikora nyine kugira ngo ushake amaramuko kumva ngo hari ahagezwe ibi ngibi hagezweho biriya nawe ugakora ibyo ngibyo so ariko igihe tugeze mu bihe by'amakuba nk'uku nguku birakugora so niyo mpamvu umuhanzi wese ubayeho ari cyo kintu yiringe ari cyo ashyize imbere amerewe nabi rwose ni ukuvuga ko umuhanzi bamwe bakora umuziki biri professional ari nka business ubu nabo wavuga ko babayeho nabi ubu dafite YouTube channel imeze neza abayeho nabi cyane nimba ari cyo cyonyine akora nimba dafite indi nkingi yegamiye kuko abakora icyo ngicyo inkingi yegamiye yaranyeganyeze none se ubundi engineer biroroshye kuba wakora ubuhanzi ukabufatanya n'akandi kazi kandi tuzi ko kugira ngo ukore ibintu nyine witwe kuri professional wabigize umwuga ari cyo kintu ukora cyonyine kandi ukagikora neza byaterwa n'akandi kazi ukora kariko ushobora gukora ubuhanzi ufite n'ikindi kintu ukora ko cya kintu ukora kiri hafi y'ubuhanzi nkanjye urugero ndi umuhanzi mu buryo bwa muzika ariko nkaba n'umuhanzi mu bundi buryo bwo kudekora biragendana ni art ni art ibyo ni ibintu bigendana rero art iyo umuziki nta kintu wamariye art iyo yakinkoreye ariko ntago wavangura umuhanzi kandi urajya no kuryama umusaza bivuze ko kwa kundi tutakubona uririmba n'ubundi buri muri ibyo ngibyo mba ndi muri art none se ubona ubihuza ute ko mu myaka yatambutse wasangaga engineer indirimbo ze zihitinga hirya no hino art abantu batayizi ese wabonye ko umuvuno wawe uvunira hariya muri art ubona ko ariho byavamo niho byavamo kuko cyagiye za light hitinga nkuko byumva zigaturiringana hose ariko kugenda mu muhanda bikambera ikibazo nta n'ijana mfite bibaho se ku muhanzi yahaha ni ibintu bibaho cyane uyu muhanzi ukabona afite izina rizwi nta n'ijana afite agenda mu muhanda kuriya gusa wamukubitira ubuntu nta n'igihumbi afite bibaho cyane ni benshi ahangaha afite na hiti ahitinga hari umwumva ngo kuri radio runaka kuri televiziyo runaka niwe ugezweho ariko mu muhanda nta kintu afite nyine se ubona biterwa n'iki nkawe engineer umwe mu bantu navuga ko bagiye ni transgeneration hari generation watangiye mu muziki hazi n'indi generation nshyashya nayo iracyayirimo ubona nk'icyo ngicyo ko kuba umuhanzi yaba yitwa ngo afite izina afite iryo zina afite niyo power play na promotion ariko ugasanga nta mafaranga afite ikintu kibitera ni ikintu gikomeye kuko icya mbere cyo mu Rwanda ntabwo dufite umuco wo gushyigikirana ntitugura amasede icyo ni icya mbere ibitaramo nta bihari aho ugasanga umuhanzi ashyira imbaraga mu kwiruka nka cyo bita ngo ni agatigito agakinwa ariko
uko gukinwa nyine bikarangirira aho ngaho nta kigo kiri muhamagara ngo kiramuha publicity uko ibigo bihari nibikeya abo bahamagara barazwi nta gitaramo yakoze ibyo byose bigatuma nyine abahanzi bahora bakenye so niyo mpamvu giye nanasimbutse gato nabagira inama yuko ari kindi kintu umuntu yagashatse akora ariko kikabana n'ari kintu kiri mu mutima ukunda kikaba ari ikintu kiri mu mutima ukunda apana kugikora mu buryo bwa buraya buriya buraya ni ikintu ukora kugira ngo unamaramuko ariko kitakuri ku mutima so muhanzi ashobora kuba afite hit ariko rwose agenda nta kintu afite kubera ko ntaga afite ahakorera igitaramo ntaga afite aho mbese yidagadura ngo ahure n'abantu none se njini tukira aho umuhanzi we ntashobora kubigiramo uruhare rwo kuba n'ubundi aguma muri uwo murongo w'ubukene kandi yenda uruhare rwe nuruwe kuko nabi birashoboka ko bishobora ku umwe mu bantu biteza ubukene uruhare rwe ruraza kuza mu bihangano akora ushobora gukora ibihangano by'inkundo rubyino zitagushyigikira nk'ubu ngubu duhishusha uko ubibona experience yawe kangura urugero rwa hafi hari umuhanzi nka Mani Marite mutanze urugero Mani Marite ntago uzumva umuziki we hanze ahangaha ngo mwumve ku maradio hehe naho ariko bitewe n'ibintu akora ni na message atanga nakora igitaramo abantu baraza kuzura kuko ko abantu bamukunda niba abantu bafite ubushobozi bwo kuza mu gitaramo ariko hari umuntu waza kuririmba ibindi bintu nyine by'urubyiruko mu myaka irimo za 18 16 batagira ubushobozi bamukunde nibo bafite imbaraga kuri za social media bamupostinge bamwumve ba Instagram za Facebook ubone uko ko umuntu arazwe ariko nakora igitaramo ba bantu bamufana nta bushobozi afite ntago baraza mu gitaramo so byero biterwa n'ibihangano umuntu akora content y'ibihangano umuntu akora eh hari umuntu ukora ibihangano bikaba wenda bitakinwa ku radio cyane ariko umuntu yacyumva kumva ko ari igihangano gifite icyo kivuze kizanatinda yakora igitaramo nk'uwo muntu narivuze Mani Marite yakoze igitaramo sere niruzura none se engineer nkaho ngaho kuba umuntu ari popular azwi afite ibihangano kuba platform abantu babikunze bifite views biri hit ntago byabyazwa umusaruro wabyara amafaranga ya mutunga uretse yenda gutageti uretse gutagetinga YouTube za YouTube gusa aho ngaho rero haza kuko ntekereza ko niba ufite abantu benshi barenga ibihumbi nka miliyoni bagukurikira abo bose ko kuba gukurikira unabibona mu mibare abo bantu babyara umusaruro iyo tugiye mu mibare rero hari ijambo ritariza mu gifaransa bita ironi ironi baryita kunnyega ushobora kuzasanga mu bantu 10 bagukurikira harimo barindwi bakunnyega batakwemera ariko bakagukurikira ariko batanakwemera uriya yakoze akaririmbo reka ndebe ya postings nyine akabikahora ibintu byabo bigahora muri ibyo ngibyo sinzi kunnyega ironi icyo ndi kuvuga kwa kundi kunnyega ni kwa kundi umuntu ashobora kuba ari mugufi bakamwita Wani Gasongo cyangwa umuntu akaba ari igikara akamwita Wani Kazungu niko kunnyega abantu aba muri sosiyete tubamo hari igihe abantu bazakwereka ko bakwemera kandi bagupinga cyane kandi abantu bagupinga cyane bakurikirana n'ibintu byawe kugira ngo babone aho bahera bagupinga. None se engineer abahanzi yenda bamwe muri bo bashobora kuba banizo ntege nke bazizi ko zihari umuhanzi ntabajyana amagira ku buryo yiga nyine strategy akamenya ndakora iki kijyanye n'iki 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 ubona umuhanzi nyarwanda ushyire muri rusange atari n'umuntu ku giti cye ubona babayeho bate kugira ngo ibihangano byabo bibe byava ku rwego rumwe bigere ku rundi bakuri mu buryo bwi professionnel bwa bushobozi ibintu biri simple cyane ikintu abantu bagomba kwanza kumenya no kumenya ubundi ufite target mu buhanzi bwawe icyo nicyo cyambere ibihangano bya bishingiye kuki nicyo cyambere mpamya neza ko nukora ibihangano bifite ireme ntaho wiganye bimwe bitagushishura kandi ukabavuza ibintu bizahoraho mpamya neza kuzabona abagukurikira ariko nokora ibintu kuko mvishe ngo muri Nigeria ngo hagezwe iyi beat ngo hagezweho muhanzi bundi icyo naje kuvumbura cyo mu muziki hagenda habaho ibihe nk'ubu turi mu bihe by'ibishego yego ubu turi mu bihe by'ibishego ariko iyo nkubiri yabyiraza kuvaho ko bigenda muri za 2011 2012 haje inkubiri y'abahanzi baririmbaga baganya baririmbira abakobwa deception mu rukundo deception ivaho cyaje cyaba Ben na deception ivuyeho hahitaza noneho abantu bo ku muhanda ngo nabatafu baririmba ibintu by'ubuzima byo ku muhanda bivaho bivuyeho bigenda nyine bihana intera ubuhaje noneho ibishego by'ibitangira byaje gake biza gake akazamagamo n'ubu ngubu ku buryo biri ahantu heruye
ariko iyo nkubiri nawe ntiri butinde rero umuhanzi wanyu rero professional rero wanyawe ni umuntu utagendera ku kintu ngo nuko kigezweho kora ikintu kuko cyagoturutse mu ndiba y'umutima nkukora ikintu kuko kiri kwisonga y'ururimi ubwo niba mbyumva neza wowe ni wowe ukora ikintu ukundisha abantu ntago ari ukureba ngo ibi birakunze reka ari byo exactly icyo ngicyo point imwe ni yongiye wowe kora ikintu ikoze ikintu kigoturutse mu ndiba y'umutima ufite n'ubushobozi bwo kugikundisha abantu kubwa ndahita ntanga urugero rw'abahanzi bo mu bihe byashize n'abahanzi ubu ngo bari bo batwebwe hari ibintu bibiri dutandukaniraho bakunda kubibaza ngo abahanzi ba kera n'abahanzi ubu ngo bitandukaniye batandukaniye abahanzi ba kera bari bafite umutima ukunda ibyo barimo ariko badafite production nziza abahanzi b'ubu ngo bafite production nziza ariko ibintu bakora babikora atari kubanwa ni ibintu bakunze bibari ku mutima ahubwo babikora kubera impamvu niyo mpamvu uzumva indirimbo ya kera ijyamo ukabona abantu bose barashidutse aho bari kuko ndagira ngo tuvugisha ukuri bavuga yuko abeza babyiruka mu myaka yose erega shenge ndi kimwe nayo izo ndirimbo ntukizumva yego none se ntuzumva aka kanya ariko hari indirimbo aka kanya twamenye imaze ukwezi iranahitinga ku maradio aka kanya utacyumva banaririmbye takwibuka melodi yayo impamvu nta yindi rero bariya bakoraga ibintu batagendeye muri business batagendeye gushaka amafaranga batagendeye gushaka iwa fame batagendeye gushaka kukwamamara bakakora ibintu kuko babikunze niyo mpamvu naka kanya tukibyumva ko bakoraga ibintu byabaturutse mu ndiba y'umutima ariko izo ngizo utacyumva ni ibintu abantu baba bakoze kuko hari ikindi bashaka ese gutamane ko aririmba atozeranye twareganye primaire uriya ku nase savuga njye se mvuga njye se naririmba buriya agahita ajya kwa Bobo cyakwandi tumusa hondo runo bakarohonda rukaza ariko mu byukuri ntabwo yakoze igihangano yakoze indirimbo buri muntu wese afite ubushobozi bwo gukora indirimbo ariko ntabwo umuntu wese afite ubushobozi bwo gukora igihangano bariya twavugaga bakoze ibihangano ntibakoze indirimbo abuntu no bakora indirimbo ntibakora ibihangano ubwo mu byukuri umuziki industry birimo impande zitandukanye zifatanyiriza hamwe kugira ngo industry itere imbere ndavuga abahanzi aba producer aba manager aba promoter itangazamakuru n'izindi nzego zireberera ibijyanye n'umuco ndetse n'ibihangano ese ni iki ubona wowe unenga none nyuma turaza kureba icyakosoka n'icyo unenga mu ruganda rw'imyidagaduro cyagakozwe industry gatera imbere mu ruganda rw'imyidagaduro ikintu cy'ambere nenga cy'ambere gikomeye no kudashyira hamwe gutamani ni urugero ariko ntago mvuze ko ntacyo gutamani baza kwifata ufate n'umuhanzi hariya n'abahanzi agatsiko k'abahanzi bane n'abandi ba promoter muri babiri mafata ku gatsiko mu bate twitwubatse empire yacu bo kubera ko runaka afite style imwe na runaka tuzayatuma urwanya indirimbo ya runaka uririmba nka runaka muri kumwe yahagera ugasiba ibyo bintu bibaho birahari icyo gihe cyo muraza kuba mukora ni kimwe muraza kwima amahirwe abantu bafite tara n'umuha amahirwe abantu badafite icyo bavuze badafite n'icyo basobanuye icyo gihe muradindiza abantu hari abantu benshi cyane bafite tara bavuye mu muziki buri umuntu ukora ibintu bimurimo ntago agira imbaraga zo kubyirukana nyuma ngo bipromoting kuko bemba kwitsa n'isari bubikore yego ariko umuntu ukora ibintu kugira ngo agaragare araza kwirukanka guta araguhamaga gutama turaziranye araza guhamaga inshuro 20 ku munsi ndirimbo yange wayibonye umusa yikine umusa tuze kubonana ibintu nk'ibyo ngibyo ariko umuntu uzi ngafite tara ariko yeza kuri email aguhamaga bwa ati ndirimbanye nayo koheje kuri email se tu aramya ko yabonye birarangira none se ukiraho tara yonyine irahagije kumva ko kayisara ugasasukarambya udakurikiranye ibintu byawe icyo ni nko kumbaza ngo kubuze gukina football udakora imyitozo birahagije ntago tari gihagije kugeza aka kanya icyo ni kimwe gikwiye kunengwa mbo abahanzi bese ari ikintu nakomeje kuvuga kare cyane abahanzi babanze bamenye ese ibi bintu birimo kwiye impamvu icyo ni icyambere umenye impamvu itumye ubirimo ku rundi ruhande rero rw'abapromoter inzangano maze kuhoreho ikindi kintu ndagaruka ku bitangazamakuru ukubura nuko mu rusyo ukomeye n'ingasire yego hari itangazamakuru bari bose ni business bakora kandi binjiza amafaranga ariko hari abadafite ububasha cyangwa umutima wo guhemba abo bantu batuma abantu babakurikira ko niba umuntu azana publicity ku kigo itangazamakuru runaka ayizana kuko azi ko hari abantu bumva icyo gitangazamakuru uwo muntu rero utuma abantu bamwumva muhembe
kuko akora akazi iyo utamuhembye akama muzaragiye izaragiye ni iki ni babantu akinira ibihangano mbese ibintu byose biraho ngaho biri muri ariko ubwo ntago aritangaza makuru rusange ni bamwe na bamwe mu itangaza makuru urakoze cyane na nkoso uyu mbwiye akantu keza cyane ntago ari bose ni babiri ku 10 ese mubona hari ibitangaza makuru bona bifite platform nini nini cyane bigera ku bantu benshi ese mubona hari n'abanyamakuru baba senior journalist bamaze mo showbiz imyaka n'imyaka mubona hari icyo bafasha mu kubaka uruganda rw'imyidagaduro yego ariko hari n'ibindi bitangaza makuru busanga hagari nimbaga bitangaza makuru ntabwo ndi buje muri baye mu dicyo CEO ahubwo babifite abantu bubatse system muri ibyo bitangaza makuru ugasanga nimba nakoze igihangano kuko ntaze kuvangwa kikimwa nawe gamba kindirimba yanagere ukinwa aho ngaho ugasanga bakoze empire yabo aho ngaho empire naza ngo suzite ngo stede ibintu nk'ibyo navuga icyo kintu akabatisha uyu ni mwene hacu ndirimba akayikina bikarangirira aho ngaho icyo kintu kigomba gucika nacyo mu itangazamakuru hari n'ikindi kintu umuntu yakwibaza engineer itangazamakuru ibiye gukebura abahanzi ese ko kubona imikorere y'itangazamakuru mu gukebura abahanzi bikorwa hari n'icyo bifasha umuhanzi hari ibitangazamakuru by'intangarugero bigira umurongo mwiza cyane ngenderwaho kuko nimba umuntu yakoze indirimbo buriya ruhaya bayibeke ko ifite ngo bwanwa bwiza bwira itarishije yicwa n'inzara hari umuhanzi uzakora ikiririmbo kiri aho ngaho bizeshe mutamu hari umuhanzi uzakora ikiririmbo kiri aho ngaho kize gikinwe n'igikinwa ubwo bazaba bamubeshye ko ari umuntu wadanje agende muri uwo mujyi ariko ibyo birashira none hakorwa iki tunagana no ku musozo w'ikiganiro tugiranye numvaga nk'inama nagira ibitangazamakuru nimba koko bashaka ko uruganda rw'umuziki ruzamuka habeho umuntu uri professional ufite oreille musicale yicare hari indirimbo yose injiye muri icyo gitangazamakuru iyo ariyo yose ayumve ifite qualité nziza muri production ifite imirimbire myiza izanye urugutwe ko bazayumva kandi ifite na message nzima iyo ndirimbo tuyemere gihariye naho muri cya kindi bikiri mu kajagari nzana indirimbo uyikinire muri si warukwa indirimbo zijya muri system sinyende kwa bajya bitangwa n'imbaro automation sinzi ko nubakwe iyi ndirimbo itari mu system gutamane akarimbo kangi wakwinjira ufite flash ugatucome ko kagakina ko hari ibindi bintu duhuriyeho wasaho ugasohora kara flash y'indirimbo ntisigareho ibyo bintu bizakomeza kwangiza umuziki habiho umuntu abari hari nimba ari gutamane ku isango bizwi ngo indirimbo yose kugira ngo ikinwe ku isango ni gutamane ibibazwa ibibiri indirimbo yare yose izabazwa gutamane gutamane aba ari aho ngaho ari cyo kintu ashinzwe kurusha ibindi yicara yumva ya ndirimbo bati aha merode ndumva ari sawa ariko ubwo gutamane bisaba ko nawe abari umunyamuzika yego indirimbo ndumva ari sawa ifite imorode nziza iracurangitse production ndumva ari sawa kandi nibyivuga ndumva ntacyo bitwaye no icyo kintu mu gihe kidahari tumeze nk'abari muri rompoye ntago ntituracana ikinyoteri cy'icyerekezo turabona muri rompoye tuzenguruka gutya gusa twitana ba mwana itangazamakuru ntago dukina itangazamakuru abahanzi b'ubu nta bahanzi bari baririmba ibintu bibi abantu baho ngaho reka ibyo mu Rwanda byaranyobeye ducengana ariko none niba dushaka gufata icyerekezo cyo ikibazo cya nyuma yenda mbere y'uko tujya yenda nawe utubwira aho umuntu yakura ibihangano byawe wagiye wumva inkuru ivuga ko abahanzi bakwiye ibitangazamakuru bikwiye kwishyura abahanzi indirimbo zabo baba bakoresheje bacuranga uri umuntu umaze mu muziki igihe kinini uri umuntu wakoze umuziki w'inyarwanda wakuze uwureba ese koko urabona iriya ngingo wivugaho iki ubona habi wowe point yawe uko ubibona urabona hakorwa iki honestly mu by'ukuri njye kuntu byumva ku giti cyanjye ntagiye gusubiza mu buryo ngo bw'abahanzi ntagiye gusubiza mu buryo ngo bwa diplomasi uko byumva nawe ndeba yo mutima hari umuhanzi yamenyekanye kubera ku isango ya mukinnyi ni isango yamumenyekanishije none isango icyo yagukoreye kugira ngo amenyekane urahindukiye ugarutse kuyishyuza oya ntabwo bidakwiye ariko nigeze kuza ku isango ntanga indirimbo zanjye ntibazikina nkoresha ubundi buryo bwanjye ndamenyekana
none isangura ashaka gukina indirimbo zanjye kuko namenyekanye uko bizi ko hari abantu bankunda baraza kumva ibiganiro byabo n'indirimbo yanjye yaciyemo aho uranyishyura ntago turaza kubana neza kubera yuko igihe nari ngukeneye ntago ntacyo wamfashije none urabona hari urundi rwego ngezeho urankeneye ugomba kwishyura bya mini nakoze kugira ngo ngera wonkeneye ibyo byakabaye mu maboko y'umuhanzi cyangwa na team managing cyangwa byakabaye mu rwego kugira ngo nyine bikorwe nka gutyo nk'iki gitekerezo wari ufite byagakozwe n'umuhanzi ku giti cye ibyo byagakozwe ntago ari umuhanzi ibyo byagakozwe n'umutima nama w'umuhanzi kuba ngo ntago ari umuhanzi kuko umuhanzi buri yagira ibintu byinshi yagira amatwi nko gukunda ukunda umuntu ushobora gukunda umuntu akaba yakubye amatwi karaga koga nakaraye karaga koga bakabikubwira bakabikumvisha ubwonko bakabyakira ariko ubwonko n'umutima ukunda nta kintu bipfana umutima ukaba atari ibyo mumbwira byose ngenda mukunda so rero n'umuhanzi yagakoresheje umutima nama kuko tujye kuvanga umuhanzi hari amagambo bakubwira ngo ariko ngo urabona ngo haje ngo ikigo kintu runaka cyashyizeho sisiteme yo kwishyuriza abahanzi kandi nawe uri umuhanzi umaze kugira ukuntu bagukina baguha amafaranga ibyo ngibyo n'ubushyira mu bwonko ubwonko baraza kubyakira bwirukanka ariko umutima nama wakuburahamanya nawo umutima nama wakubwiye iki isango star yaragukina ikizamuka usana karimba bakagakina ejo gakora aka video bakagakina none barakumenyekanishije ugiye kubaryoza kubishyuza urakoze cyane ibihangano bya muntu yabikuraho ubu ngubu murashaka indirimbo zawe Ntahandi hano wakora ibihangano byanyuretse kuri YouTube channel yanjye ni Kibuza Empire ukinjira kuri Kibuza Empire ugakora subscribe ibihangano byanjye byose uko aho biva bikagera urabisanga aho ngaho reka tugushimire Kibuza kibuganizo umusaza engineer kugana na The Fact Show mwakoze cyane ko mikaze muri The Fact Show n'ikindi gihe umunsi mwankeneye nabwo nzaba mpari much respect murakoze cyane rero mwese mwarimo kurikiye The Fact Show nk'ibisanzwe tuzatubegerera ibyamamare bitandukanye tuganire ku muziki nyarwanda ndetse n'ibyakubaka industry naho buta